ubwe yiyumva yuko afite urutoki twabyita nk'aho ari urutoki rwa maji cyangwa se magical cyangwa se mystical finger. Nta wundi ni Denzel Washington. Denzel Washington ngira ngo abenshi muramuzi, ni wa mutipe w'umwirabura cyangwa se wa mupapa, wa mugabo, wa musaza. Ni mumuzi se? Denzel Washington. Denzel Washington abenshi muramuzi. Denzel Washington akaba ari umunyamerika ukina amafilime cyangwa se anazikora, anadirectinga. Mbese kuba director ni ukuba uhagaze ari ubwira abantu uti mukore bino na bino na bino nyine. Ndetse akaba ari na producer wazo nkuko biba byakozwe, director aba yakoze. Director ubundi siwe producer, ariko akenshi na kenshi producer ashobora kuba nawe director. So Denzel Washington ni umwacteur, ni producer ndetse ni n'umudirector. Ashobora gukina, ashobora gukora, akanayobora. Mbese muri make ni uko nguko bimeze. So Denzel Washington yavutse mu mwaka w'1954 mu kwezi kwa 12 ku itariki 24. Ngira ngo benshi muramuzi, amafilime yakinnye ni menshi, wenda keka tuyagiye tuyasubiramo gake gake, gusa nyine abenshi muramuzi. So Denzel Washington akaba yaravukiye muri Amerika mu mujyi wa New York, mu gace bita cyangwa se mu gace kiwo bita Mount Vernon. Akaba yaravutse ku mazina cyangwa se baramwise amazina we bamwise yego ni Denzel Washington nayo arimo, ariko amazina ye yose akamwita Denzel Hayes Washington Jr. So yavukiye muri New York mu gace bita Vernon. So ngira ngo abenshi muramuzi. Dushobora kuba wenda turimo turagenda muri byinshi cyangwa se ngo yavukiye aha n'ibiki abenshi tutanibuka amafilime yakina. Ngira ngo abazi hari filime bita Malcolm X, ngira ngo abenshi murayizi, sinzi niba muyibuka, ariko nge nayirebye kera mu gihe cya Yanga. So abenshi murayizi Malcolm X, cyangwa se hari n'indi bita Philadelphia nayo murayizi, ngira ngo niyo ngiyo muri kureba. So hari n'indi bita The Hurricane, imwe murasizi, ndabizi ko muzizi. So Denzel Washington mu busanzwe muri Amerika cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, United States, afatwa nkaho ari umwe mu bantu b'ingenzi cyane, ndetse no mu mwuga wa filime no mu buzima busanzwe, kuko ajya atumirwa mu bigo by'amashuri nk'umu motivation speaker. Nibo abantu baza nyine mbega reka mbivuge mu bintu byiza. Umuntu wakubwira uvuga ijambo ryahindura ubuzima bwawe. Bari abantu nyine hari ukuntu baba bafite imbaraga zahindura ubuzima, kuko hari nk'ukubwira ngo ushobora gukurura imodoka n'igare ngo byiyumvemo nyine. Nawe nuko muri Amerika nuko nguko afatwa, kuko ni umuntu ubashwe cyane mu ma university he hose, mu mashuri ndetse yaba ya ma university secondaire ndetse n'abanza hose, ajya atumirwa kugira ngo ababwire mbese ababwire ijambo ryaguhindurira ubuzima. Simubizi se harya ninde ukora ijambo ryaguhindurira ubuzima? Mutwandikire muri comment. Ariko mwiriwe kwanza, nk'uko bisanzwe hano ni Kangaro Media, turabiseguraho yuko twari tumaze agahe nyine tudahari, tutari gukora, gusa none twagarutse. Mukomeze gukora subscribe kugira ngo nyine n'ikindi kiganiro none ngiye kubakorera ikiganiro cyo kurera iminati. Rekana nyine bya bindi kuvuga ngo abahanzi turakubwira, noneho twebwerekana n'iby'abahanzi turakubwira ka kantu kari hafi yawe. Umuhanzi gakumva ngo Jay-Z ari muri Illuminati, ntabwo weho biba bikureba, ariko umenye ngo iyo saha ukoresha mu nzu yawe nakoreka, reka tureke kubyirukamo cyane. Icyo gusaba ni ugukora subscribe, udukomentingire ati turashaka icyo kiganiro. So reka twikomereze no kuri Denzel Washington. Nkuko nababwiye, akaba yaravukiye muri Amerika mu mujyi wa New York nkuko nababwiye. So ibyo byose nabibabwiye. Akaba yaravutse ku mazina cyangwa se akivuga yaravutse yitwa Denzel Hayes Washington Jr. So ibyo byose nabibabwiye ko ari ukubagarura muri mood. Akaba yaravukiye mu muryango navuga yuko uri mu cyiciro cy'ubudehe cya kabiri. Ntabwo bari abakene ndetse ntibari n'abakire, bari bifashije, mbese bari barimo hagati. Mbega
hari icyiciro cya kabiri, ntabwo ibyiciro wenda sinibuka neza, ariko nyine bari muri icyo cyiciro kitakennye kitanakize, ndetse mbega bamwe batabura ibyo kurya nyine byakomanywa. So nyina akaba yari umudamu wari ufite beauty shop ni ahantu ugenda bakagukorera inzara, bakagukorera umusatsi, mbega nyine yari afite, reka tubyite nk'aho yari afite agasaro nyine ise nawe akaba yari umupasiteri mu itorero rya Pentecoste. Abapentecoste mwese turasuhuje. So Denzel Washington ari muri segonderi, cyangwa se reka tureke kujya mu by'inyuma cyane ngo yagize ute ngo muri primaire, reka tujye muri segonderi kuko ni ibintu turagenda tujya mu bintu byo hejuru cyane, bimwe byo mu buzima bwiwe bizwi cyane, kuko yiga muri segonderi yari umukinnyi wa football. ngira ngo abazi football, American football, ngira ngo murayizi, ntago ari imyamaguru. Ushaka kureba nyine iyo football, jya kuri YouTube wandikemo ngo American football, urayibona. Bayikinisha amaboko, ntago bayikinisha amaguru. So ngira ngo ndamuzi n'amafilime bigiye birimo, urebye nk'iriya ni All American cyangwa ni iyihe nyine All American, niba nibuka neza, nayirebye kera yenda umuntu w'amafilime, umuntu wese wumva nyine yarebye filime nyinshi cyane ambwira. So no muri Teen Wolf nabo ba Tyler Pose, yani ba Scott McCall, baba bakina nyine tunaba Jackson bose nyine Teen Wolf. Abatarerebye Teen Wolf nabo tuzabazanira incamake yayo ejo bundi cyane, kuko none twagarutse nyine 2024 tuje gukora nyine umwaka mushya muhire kwanza. So Denzel Washington ubwo yigaga muri segonderi yakinaga football, American football. Nkuko nababwiye, American football ntikinishwa amaguru nkuko twebwe tuzi football ya none, cyangwa se football yo muri ibi bihe byacu byo mu Bwongereza na hano mu Rwanda hose, kuko football ya hano twebwe dukinisha amaguru. So American football originality yayo bo bakinisha iki amaboko, ni nkuko wumva rugby, ariko si nka rugby cyane, kuko rugby nahita nka sinabyaye y'amaboko. So American ubwo Denzel Washington yigaga muri segonderi yakinaga football, then icyo gihe nibwo yaje kuvunika urutoki, ngira ngo nkuko abenshi mwabibonye, akaba yaravunitse urutoki yiga muri segonderi. Byaje gutuma noneho nyine yitwa asa naho aretse, kuko na n'ubu ngubu n'aka kanya tuvugana urwo rutoki rwe na n'ubu still ni umugabo. Icyo gihe yari umusore, yari agahungu nyine karaho, na n'ubu urutoki ruracya, ntago still ntiruragaruka normal. So rumeze gutyo byaje gutuma rero arekana na football, cyangwa se arekana n'iki ubwo yaje kujya no muri muri university. Ubwo yaje kujya muri university bita Fordham University, aho yagiye agiye kwiga bwa mbere na mbere yagiye agiye kwiga ubunyamakuru cyangwa se journalisme. So yaje kuva mu bunyamakuru nabwo arabireka, ajya kwiga ubuganga yabyita izi mu Kinyarwanda nta kibazo. Nabwo yaje mbega ubundi Abanyamerika nyine ukuntu bo biga, si nkatwe ngo niba ngo nize computer science cyangwa se ngo nize contabilité ngo ni icyo ngo nta bindi, bo ashobora kurangiza muri iki agahita ajya muri iki, agahita ajya muri iki, yewe akanavuga mu kindi atarangije kimwe. So gusa nyine ukazasanga kuko afite aho yagarukirije akazakomerezaho nyuma. So yavuye mu buganga ahita ajya muri drama, cyangwa se kubera yuko yari afite interest, cyangwa se yari afite yumvaga ibyiyumviro ibyiwe byamujyanaga mu gukina iki, mu gukina amafilime, mu kwactinga, ubwo yari ari muri University of Fordham. So nibwo nyine yabyinjiyemo biramuhira nyine aba Excel. Mbega Excel ni kumwe nyine ntuzi muri examen ko wakoraga examen urumva umwarimu agakubitaho ngo good, hari nawe yakubitaho ngo excellent. So uwo nuko yabaga yabikoze bien, mbega yaraperforminze fresh mu gukora amateatre, kuko urabizi
mu mashuri ho ntago ari amafilime ho biba ari théâtre ari byo nyine n'ubundi utangiye kuko nta mwana uvuka agenda kuko uhera muri aya mateatre bikazarangira. So nawe niba ufite impano nyine heraho hasi uzagenda uzamuka kumenye so urugendo rwe rero rwo muri entertainment Denzel Washington rwatangiye ubwo yakitingaga muri seri, noneho muri seri yari ijyanye n'ubuganga no kwigisha ibintu by'ubuganga, ariko nyine ari seri bayita St. Elsewhere cyangwa se St. Elsewhere, ngira ngo aho niho yatangiriye nyine tuwazamuka muri kariyeri ye yo gukina filime. So nyuma yaho nyine yaje gukina amafilime ndetse mwaje no kumenya ngira ngo nka Malcolm X ntimuyizi, na Philadelphia, na Hurricane, na hari n'indi bita Soldiers Play, sinzi niba muyizi nyine. Mbega ni nyinshi cyane. Ubu aka kanya tuvugana nka Denzel Washington, ubuzima bwe bwite iyo bagiye kuvuga mu bantu bafite mariage ikomeye cyane, akaba ari wiwe n'umufasha we, kuko Denzel Washington akaba afite umudamu we bita Pauletta cyangwa se Pauletta, uko ushaka byose wabyita gutyo nyine. Gusa twe turi abanyarwanda, turi abarundi, turi abanyamurenge, turi abakongomani, turi abakinyine, twese twumva ikintu kiri runo rurimi rwacu. So twebwe twavuga Pauletta nyine tu. So akaba yitwa Pauletta Washington. Uwo mugore wiwe bakaba barahuye mu mwaka w'1977. Nyamara nababwiye yuko Denzel Washington yavutse mu mwaka w'1954. Arakecuye. Bivuze ngo uyu mwaka nyine niba umwaka wa corona atawukura mu myaka yiwe, uyu mwaka akaba ari bwuzuze imyaka 70. Wa mugabo ni umusaza. Uyu mwaka mu kwezi kwa 12 akaba azuza imyaka 70 yiwe y'amavuko, kuko yavutse ku itariki 28 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'1954. So muri 54 bivuze ngo ubu ngubu agiye kuzuza imyaka 70 mu kwa 12. So rero impamvu bavuga yuko kuko yamenyanye n'umugore wiwe mu mwaka w'1977, si ukumenyana gusa kuko bari bahuriye muri filime bita Wilma. So kuva muri iyo myaka rero barakundanye baza no gushakana, ari byo byatumye noneho byaje kubaviramo yuko ngira ngo iyo ushaka ukoze ubukwe nyine, ukoze igikwe birangira ubyaye nyine tu. N'abantu bakoze ubukwe cyangwa se bari muri mariage cyangwa se bafite urugo rwabo bamaze imyaka myinshi batarabona umwana, ndabihanganishije. Gusa nyine nababwira yuko Imana iriho, kandi buri kimwe cyose dukora muri nosi cyangwa se mu buzima bwose tuba tubayeho muri nosi hari impamvu yabwo. Sinavuga ngo hari impamvu wenda mudafite umwana, gusa nyine hari impamvu ataraboneka. Wenda navuga yuko ari igihe cy'Imana kitaragera, cyangwa se nubwo cyaba cyarageze ari Imana y'ubwayo bafiteho umugambi. Maybe byashoboka yuko wenda nyuma y'imyaka 10 aribwo iteganya yuko izabaho umwana. So icyo nababwira, ntimuteshuke ku nshingano mwe ubwanyu cyangwa se ku ndahiro mwihaye ubwo mwari imbere y'idarapo, cyangwa se nubwo mwaba mutaragiye imbere y'idarapo mukaba mwaraje undi akaza mugahurira ngo mukibanira nyine mpaka kugeza n'ubu imyaka 1, 2, 3 ikabishize mutarabona umwana. Icyo nababwira, mukomere ku isezerano mwahanye mwe ubwanyu, cyangwa se mwahaye Imana cyangwa se abantu bari imbere y'idarapo aho mwari murimo musezeranira. Mushobora kuba mutarasezeranye cyangwa se mwarasezeranye mwe ubwanyu babiri, kuko si ngombwa, ni ngombwa wenda ariko si na ngombwa cyane. Nkuko Pawulo avuga ngo ni byiza gushaka ariko bikaba byiza kurusha iyo udashatse. So icyo nababwira, mugume ku isezerano mwe ubwanyu mwahanye. So
igihe cy'Imana kizagera. Nk'uko nababwiye, Pauletta rero na Denzel Washington bakaba bafitanye abana 4 aka kanya tuvugana. So ubuzima bwa Denzel Washington ni burebure cyane. Icyo nababwira, abatazi The Equalizer, movie bita The Equalizer, akaba yarayikinnyemo, akaba ngira ngo murayizi, akaba yarayikinnyemo yitwa Robert, akaba yitwa Robert McCall, ngira ngo niba nibuka neza, akaba yarayikinnyemo yitwa Robert McCall. Nkuko nababwiye, hari n'indi bita The Flight. So The Flight nayo Denzel Washington akaba yarayikinnyemo. Ibyo byose nyine tu. So nkuko nababwiye, dufite byinshi kubabwira. So ubuzima bwa Denzel Washington ni bwinshi cyane, ntitwawuvamo ngo tuburondore. Gusa yagiye abona ama awards menshi cyane mu buzima bwiwe, cyangwa se muri kariyeri yiwe ya movie acting. So tukaba tubararikiye byinshi imbere cyane. Yari ngewe mwari muri kumwe, aha ni muri Kangaro Media, studio za Kangaro Media. Turabakunze cyane, ncuje abantu mwese muri mu Rwanda, muri Burundi, muri Uganda, muri Tanzania, muri Kenya, Nairobi, cyangwa se n'ahandi hari hose, abo Mombasa. Mupfa kuba mudukurikiye aho muherereye hose, aho waba uri hose muri Amerika, cyangwa se n'ahandi hose uri wumva runo rurimi rwacu. Si ngombwa kuba umunyarwanda cyangwa umurundi cyangwa umuki, upfa kuba urwumva gusa warahawe umugisha wo kurumenya ururimi rwumvwa n'abantu miliyoni 80. So Imana ibahe umugisha. God bless you. See you.